Amashyi menshi kuri Rayon Sports yaguze Sharire guturuka Uganda, yaguze Aruna Musama Jariwa, yaguze Nsabimana Emabre, yaguze Bugingo Hakim. Yewe hari n'abandi bakinnyi yagiye isinyisha. Mu kanya gato ije kubitangaza undi mukinnyi isinyishije. Wowe icyo usabwa tega amatwi iki kiganiro kugira ngo wumve byinshi kuri uwo mukinnyi Rayon Sports isinyishije. Rika mbasuze kandi mbifurize kugubwa neza abakunzi ba Wezo TV Show niti ya jetu la muzika kanda subscribe. Ikipe ya Rayon Sports iri mu myiteguro navuga ko ikomeye kabisa. Mfite amatsiko yo kuzareba shampiyona ya 2023-2024. APR FC irikoza hirya ikazana umukinnyi. Kiyovu Sports ikikoza hirya ikazana umukinnyi. Rayon Sports ikagira icyo nayo ikabira muzanye. Erega aho. Hey, nindu uzatwara igikombe. Mugani warafika ati igikosi ni cyande. Hazacu wambaye icyonzi cyo. So Rayon Sports iri kwitegura igura abakinnyi mu rwego rwo kugira ngo izasohokane intwaro zikomeye cyane muri Confederation Cup ariko navuga ko na shampiyona y'u Rwanda izabiryoshye. Mu kanya gato ikipe ya Sports ije kubijya ku rubuga rwa Instagram ishyiraho inkuru nziza ku bafana bayo ku mukinnyi iguze witwa Jonathan Ifunga Ifasso. Umukinnyi yitwa Jonathan Ifunga Ifasso ni umukinnyi w'imyaka 24. Yakinnye mu ikipe yitwa Nyuki, yakinnye mu ikipe yitwa Dauphinis Nailas, yakinnye mu ikipe yitwa Simba, yakinnye mu ikipe yitwa Difa El Jadida. Difa El Jadida sahingi yaje kuba adjoining ikipe ya Rayon Sports yambara ubururu n'umweru. Nyuma yuko iyi nkuru ije kuba ipostingwa abakunzi ba Rayon Sports dore ko baba baryamiye amajanja. Imagine inkuru sahingi indi kwireba imaze iminota 16 imaze gutangwaho comment 40 hejuru cyane ku bakunzi ba Rayon Sports kabisa. Bimwe mu bitekerezo batanze mugenda munitegereza uwo mukinnyi kabisa, no mukinnyi ubona ko afite confidence kabisa. Uyu yagize ati merci beaucoup president, ndasaba imbabazi ko nabanje kubapinga ariko ubu nemeye ko wari uri gushaka ibyiza, appreciate kabisa. Undati icyakoza umusirikare ahora ari umusirikare pe, ashyiraho amashyi menshi cyane uti fideli ibiganza uti hejuru hejuru. Undi nawe yagize ati mureke hahire rimwe Kigali tuyitwike tuzayizimiriza. Oh Rayon, aba Rayon bafite ibyishimo bidasanzwe, nawe twereke ibyishimo byawe muri comment. Undi yagize ati karabaye inyarugenge. Undi we yaje yibariza ati imyaka ingahe. Undi yanditse ati well done, ikibazo cy'igihe ni amasaha hahiye, ashyiraho utu emoji itwa fire twinshi. Uyu ari kuvuga uti ikibazo cy'igihe ni amasaha. Urumva ko aba Rayon bafite amatsiko, barumva bashaka ko igihe cya shampiyona kigera kugira ngo bashwanyaguze amakipe kabisa. Reka dutegereze turebe ngira ngo shampiyona iri mu kwezi kwa munani hageze mwabantu mwe hageze. Reka dutegereze twihanganye kabisa. Mwari kumwe na TG tura muziki, kanda subscribe ukandire kutwandikire comment ndetse unadushiaringire kabisa. Naho buta, ciao ciao.